Turatangaza amakuru y'ukuri kuri data ari nawe Imana imwe y'ukuri. Gahunda yo kuzahura ubukungu mu muryango reka no tuyirebere muri iyi nkuru iri mu bami ba kabiri ibice bine. Iyi nkuru itubwira iby'umupfakazi mbere yo gupfakara. Umugabo yari umuhanuzi yagiyemo umwenda rero maze ajya gutakira umuhanuzi Elisa. Ikibazo cya mbere umuhanuzi yamubajije kijyanye n'uburyo bw'ijuru bwo gukemura ibibazo by'ubukungu bw'imiryango ni iki? Ufite iki muhira? Ufite iki muhira byabajijwe n'umuhanuzi wari usobanukiwe neza n'uburyo bw'Imana yacu bwo gukemura ibibazo by'ubukungu. Irebe icyo ufite ikagusaba kugitanga ubundi ikagitubura. Ubu buryo ni nabwo Yesu yakoresheje agaburira abantu 4000 anagaburira 5000 utabariyemo abagore n'abana kandi ubusanzwe nibo bari benshi. Akenshi twebwe abana b'abantu dukunda gusubiza nk'uyu mupfakazi washubije umuhanuzi Eliya tuti ubudore utwo dusigaranye tugiye kuturya twipfire. Imana yacu nayikunda kudusubiza iti witinya wowe umvira gusa. Imana yarangije umurimo wo kurema, ubu icyo ikora ni ugusaba gushyira imbuto mu murima ikazitubura. Kirazira kurya imbuto uba umeze nk'uryamira mu gihe cy'ibiba. Imbuto umuntu ayibiba mu butaka bwiza ni ukuvuga aho Imana yakubwiye mu ijambo ryayo kuyishyira. Ni iki kiba kigafunga ubuntu bw'Imana mu butunzi bwacu? Iyo dusigaranye imbuto aho kuyibiba turayibika. Umupfakazi uvugwa mu nkuru za Elisa mu murongo wa gatandatu umwana we yamubwiye ko ibyo gusukamo bishize maze amavuta arekeraho kuza. Igihe cyose ufite ibibazo bimeze nk'ibisukwamo amavuta tuvuge ko ufite abashyitsi bo kwakira minervare z'abana zo kwishyura n'ibindi. Iyo utekereje amafaranga ufite ukabona ko atari buhaze ukayakomeraho amavuta arorera kuza. Aho kwizera Imana uba wiyizeye. Ariko iyo ukomeje ushyira amafaranga mu bibazo ku rugero yafiteho, ufite umutima ko hari ukwitayeho ukomeza guha ibyo ukeneye kandi ugasenga Imana ubiyereka ibyo ukeneye byose Imana irabigushakira. Iyo ufite bike cyane bitagira icyo bimara, shaka umwana w'Imana mu bisangire umaze kubwira Imana icyo ugamije agusabira umugisha. Ubundi utegereze Uwiteka wihanganye. Ubu nabwo ni ubundi buryo bwo gutumanaho n'Imana yacu mu bijyanye n'ubukungu. Tubifurije ikaze mu bwami bw'ijuru bukemura ibibazo by'ubukungu by'abaturage babwo.